Nakibye nyine, tunabuze n'umukiriya nagahereza. Wakirekera ko nkuzi mushuti, ko nzi ko nta duka uzi. Kaka, sinzi umuntu warebye nabi nyine. Buriya muri Bibiliya ngo haranditse ngo iby'indangare byaratanzwe. Ntaribi rero yihishe mabuja ataza kubona ko Mfite rare se. Uhagaze ibicwa, kandi uzi ko nawe uhagaze ikiziga. Ah, noneho n'umuzigo noneho uhagaze, noneho uri kunsetsa ndakiriye. Si cya cyangwa se wansiganye. Wabyureye kumva narabyibagiwe narenze. Cya cyangwa. Ifiriti ira. Ubwo reka ducice mu kiyaga bataza kubimenya. Bite? Ni byiza mabuja. Ni makuru? Amakuru yanjye ni mabi byadanje. Kuko gutya nta fudu mperuka. Guke mumpe ku kazi basi, akariko kose nagakora mbwa nkorope mukanyihera ku biryo, nanjye nkiberaho neza mabuja. Ubwo se washobora akazi kandi ushonje? Gusa murabanza mumpe ku biryo nyine, nimba wongejeje njye mwampa ibikorwa nkore. Nta Gusa cyicara aho ndakizi. ngaho, baraje baguhe ku biryo. Murakoze mabuja, mutima mwiza nyine mugire Imana izajya ibaha umugisha tu. Sawa. Yes. Mama Gisela. Okay, mama mugiye kuza mu rugo? Okay, ndahari nta kibazo mabuja, muhashyike nta kibazo. Ase wowe, ariko uratabarutse niko aka kanya isahani y'ibiryo nguhaye urayicagashije. Nyine bya biryo byakubyimbije amagufa nanjye nabicakiye. Ya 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 ya, ubu ngubu mu kanya mabuja araza kuvuga ko utari uratuma ankumvuka. Ahita nyihumuriza ku munwa. Kwihumuriza ku munwa se? Ariko noneho uransekeje niko, niko. Cyakora batayo wabagamo nani? None kujya ukina n'ibiryo, reka reka, ntabwo ukina n'ibiryo noneho. None umva, ntabwo tuzongera kwirirwa ntituzongera, ariko twajyaga tubirundanya Byarakomeye. tukajya guhereza ingurube. Ariko ni ukuvuga ngo ubwo tubaye benshi ntacyo tuzajya tubirira hamwe byose bishira. Ibyo bakwereka. Uratabarutse pe. Twageze ngo ngende abizi ko nzaguma. Ntubizi? Ntabwo mbizi ko Oya, dufite mabuja mwiza atwitaho. Naje nambaye utwenda dutatu twonyine, ariko Nibwo urabona nanjye ko kino gipataro nzagikuramo kinuka gutya. Uzagikuramo. Yabaga Kenneth, iminsi yabaye myinshi. Myinshi cyane. Ariko nta makuru uheruka kumva. Okay, kuko mu makuru rero, nuko nabonaga nta makuru adasanzwe ahari yose nari mperutse kubaha. Kugeza uyu munsi bariza bo nta kintu bamenya kuri mama wabo. Vuga ngo ni ukuri? Habe na kimwe. Akazi kanjye ko nagakoze neza. Kamera komera. Rwose. Noneho rero ntukine dire neza, nibigenda neza bikarangira ntawe urabutswe, nshatse nanagukubira kabiri ya misiyo. Okay. Ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye, mwamukoze cyane. Mabuja. Ariko ikibazo nagize kuva papa wawe yaza rero amakuru narayabuze. Urayabura? Narayabuze neza pe. Ariko impamvu nayabuze ni uko icyayampaga ari we Liza, twarashwanye. Twarashwanye. Ushwana na Eliza? Twarashwanye pe. None ubwo turacyayakuye he? Huh? Turacyayakuye he kandi déjà nicyo cyari kinzanye kugira ngo menye aho aze ise agereye ino, ko mbese ko batabikeka ko nta cyerekezo na mbo bufite. Okay, ndi gushaka inzira yo kubishaka yo ku buryo nabigarura, ariko byari Shaka byaranze. uko ubigarura. Ako mani fatiraho no mubire mwamukuye ari kurya nkaho barashe. Noneho mana, ni ukuri kose, noneho nanjye numiwe niyo rero uzi ko ameze nk'abateze ibifuku zo mu gishanga. Alo. Wariye gahoro ko ibintu birihora. Ibintu birahari, ibintu birahari. Wowe ugira ubwoba, ahubwo ucunge bitaza kuyoba umuhogo wabyo. Abana b'abakire barahaze musaza. Uraho ga mana yanjye, none se yo. Njye nabonye mpagada. Wariye buhoro, rya neza, rya neza bitakwica. Ubu nanjye igihe kizagera ibiryo njye mbona nabihaze. Hari ifiriti, urumva? Uzajya unywa ku mata. Unanabibonere ku gihe no ku cyayi Ese cya fatira. mugitondo. Ko noneho no mubire nawe ndi kubona uri kumubwira nkaho bamuhaye icumbi nawe yatwicometsemo. Oya, urabona ko mabuja wagira ngo ahubwo akora muri orphelinat. Wagira ahubwo niwe washinze icyo kigo. We Wamworeye. amenya abantu bagize ute bo ku mihanda, urabona ko ah, n'isaha narayirya Ahubwo ndi kubona None se umva. asigaje gutiza urugi. Umva nkubwire, njyewe nagiye kumva numva soni arakanze, mpita ko ndagenda njya ku gipangu nsanga umuntu arahari, ndaza mbibwira mabuja. Ahubwo se banza urebe. Ese mama, igihe nakubwiraga n'uyu nguyu wari N'uyu ugiye nguyu niwe. Ariko se Niwe. No, ndumiwe. Hmm? Uyu nguyu ariko ndabona afite impano yo kurya. Kurya byarabishoboye kabisa. Uzajya uzajya uba ikibonge. Wagira ngo ni nkanjye nkiva Igitarama nkabona. Warucitse ibitaro. Yego, ibyo bigiye byacamo umusaza. Eh. Mujye mumpa akazi rero. Ariko ufite icyumba. Akazi ako ariko kose mu mbaga gakora gutya nabi. Icyo ni cyo gusa. Harimo n'ibyumba wana. Cyangwa harimo n'akarwara. Aho sha ntabwo barakujyana muri jimu ngo Ku muhanda nyine icyo tubonye muri mondisi nicyo hari dutanga. akaboro kaje noneho. Ariko se basigaye ntiwigeze bazanisha utega ifuko? mu nda zero wowe. Ntiwigeze utega ifuko? Nizo nyama tujya turya. Abatezi ibifuko nibo bantu bakubita icyopezo. Urabivuga urabizi. Kennedy, buriya harangiza ikibazo gikomeye. Ubundi uriya mukobwa mwashwanye biturutse kuki? Okay, mabuja, Liza twashwanye biturutse ku bintu byinshi kandi ntashoboye kwihanganira. Nari nsigaye musanga n'abasore benshi bikambabaza, bituma mubwira nabi, dushwana biturutse aho ngaho. Ya, pa, pa, pa. Noneho nawe wateganyaga kumukunda se cyangwa byari byagiyemo? Okay, kubera kubana n'igihe kirekire, iby'akazi nyine nari ndimo byatumye kubera kubona igihe kirekire mwisangamo, ariko ubwo ngiye kwisubiraho kuko ngomba kwiyibutsa inshingano z'akazi mfite. Urantunguye wowe nguhereje muri misiyo, ubundi ugenda ujya mu rukundo rugutware. Nuko nisanze, ariko ngomba kwisubiraho kwibuka inshingano zanjye z'akazi. Urarwikuramo bigukundire? Ndabikuramo. Ndarusubiramo kugira ubwo uburyarya kugira ngo nkomeze akazi kanjye mwampaye. Umve rero, ibintu ni bibiri. Njyewe iriya misiyo nutayikina ngo uyishyitse ku ndunduro, uzansubiza ibyanjye. Aya, ndabikora neza. Eh, Ibyo bikwemerera. Amasezerano twagiranye ni ukuyazana tukayaca, kuko ndabona Aya, ntabwo sinzi. bizageza aho ngaho, ndabikora Uri neza. mu mandazi yo mu buhe Ndabisubiremo bwoko kweli? kandi ndabikemura mabuye, kandi humura ndabisubiramo. Shyiramo akabaraga. Ndabikora pe. Bitagenze bityo, ehe. Ndabikora. Tuzabonana. Hano mwambwiriye mabuja se kaza nkamusezeraho, cyangwa nyine akamba icyo kiraka nkaba ngikora nyine. Ushaka kumusezera utahe? Se wowe ko bizara umuntu ugisezera mu bukwe? Wowe Oya, uko waje oya. nabari kugenda. Oya, Ntabwo umusa, wimuhugura. We nta kibazo, we genda ntacyo, sibyo? Mabuja ndashaka ko Uyu muhugura. tuganira mani, dufitanye gahunda na mabuja mani. Gerayo Murayifitanye? mumubwirire wimuhugura Ntabwo nawe. mbizi. Kennedy, ubu nakomeje gutungurwa cyane. Nimba narakohereje muri misiyo ukaba uzi ko wari ugiye kuyikina, dufite intego dushaka kugeraho, narakwemereye ibihembo kandi bizanagenda neza nkabyongera, uragenda wigira mu rukundo ugera n'aho ufuha, uyirengagije ibyo twavuganye. Urumva ibyo bintu ushobora kuzabikosora bigakunda? Nzabikosora, nabikwemereye, kuko ni akazi ndiho, ntabwo ndi mu rukundo. Ubyisosororemo neza cyane, sibyo? Ndabisohoramo. Nsubira muri Nyanza. Cyangwa nimba wumva bitari bugukundire, umbwire nginane n'undi diri zanjye. Waba nkeneye amafaranga, kandi amafaranga kugira ngo nyabone kuyakorera ngomba kubikora. Sawa rero, ushyiremo akabaraga. Umva nkubwire Kennedy, ikintu kimwe nshaka kukubwira kigira inshingano kandi uzakizirikane. Twahurira iwabo na Liza, twahurira mu nzira, ntuzigere ugaragaza ko njye na mama Gisele hari aho tuziranye. Okay, ibyo nta kibazo, nabyemeye. Icyo kintu kizirikane. Yes. Nuko bimeze. Murakoze, kandi ndabisezeranya ko nanjye ngomba gukora akazi kanjye nk'uko bakampera. Shyiramo akatege Nuko rwose bimeze nk'ubundi. rwose. Ariko se mama Gisele, Karame. uramutse ugeze muri uriya rugo bikagaragara ko njye nawe na Kennedy ari twe twagize uruhare mu rupfu rwa mama Liza, byagenda bite? Uti ngo iki? Byagenda ute? Uvuze ngo iki? Ndavuze ati njye nawe bikagaragara ko ari twe twagize uruhare mu rupfu rwa mama Liza. Cyane yabunga ni bwa bundi. Mm. None ubwo mwaba mumaze iki ko ari byo ndimo ndwanya, ntifuza ko habe n'imbeba yo mu nzu? Ariko ikintu navuze, Eh? nanjye hari igihe njya mu kazi nkamubeshya ndetse ko mukunda, hagira umutima ukankoma, bimenyekanye byagenda ute? Oya, nta n'utabitekereza. Mm. Abantu b'abagabo babiri, icyo nicyo mugomba, nizo deal turimo. Ntabwo nifuza ko ndetse namwe, kuko ingaruka si igihe zazaho gusa, namwe murumvikana ko zabazaho ndetse zemereye kundusha. Ubwo rero iriya ni mission mugomba gukina mu bwenge bwose bushoboka. Na niyo mpamvu nabwiye uyu Kennedy, nta bintu by'uburangare byo kujya mu nkunda, ufite objectif imwe, ufite intego imwe kimwe nawe, birumvikana? Cyane. Naho ubundi urumva ko namwe nyine bitakoroha. Mva nkubwire, uracyari umusore, gerageza ukunde gakeya, urukundo rutazagutwara ukibagirwa inshingano. Wowe indwara warwaye ni inzara kandi urayikize, si byo? Ko bimeze? Man, igenda ujye kumubwira, man, dodoka, man, mubwire dufitanye Fatiraho gahunda. Nawe muhohora, jya umenya ko twese turi abashyitsi. Simba ngukoreye umuti, ndi kubona bigiye gucamo. Shanga ukoreye umuti pe, no wabiciye. Bakugaburiye se? Bangaburiye mabuja, nanahaze. Hari ikindi se gisigaye? Nta kazi gahari wakora? Mabuja, none se ubu ngubu ndani cyangwa mwanguburira basi? Cyangwa ni igiki? Reba imyenda mwabona ingwiriye mukampa nyine, ngiyo nanjye nkambara, nanjye ngasa neza, mabuja. Okay. Imyenda ntago yabura, nube wicaye aho ngaho. Reka Elisa aze murebere imyenda n'igikapu n'inkweto. Hari imyenda hano ihari wakwambara. Inzu y'umumpera. Mwaba mukoze. Simbona ari mu Mabuja. kigero cya Charles, bakwambarana, kandi hari imyenda yamukwira ihari. Inzu y'umumpera. Mwakoze, mabuja. Guma aho ngaho. Cyangwa ndahita ngenda nanayambaye pe. Mva man, nibagiye kukubwira, mbese agiye gushaka ya myenda yawe wamusabye. Ubwo ngubwo nanjye reka mfite nambara ducomokane, kuko bagiye kuntuma ku isoko. Ihute, ihute, bikore nk'akazi, bikore nk'akazi. Umve rero, uyu mukino nta wundi mugomba nta kindi mugomba kuwubunganyikanya nacyo, kuko ngewe déjà nkeneye ruriya rugo, ndarukeneye. Papa Elisa afite amafaranga, umugabo mwiza w'igikwerere, muri kubibona, kandi mu by'ukuri ubusanzwe arankunda nanjye ndamukunda, ariko gato cyane turangaye wakwinjiramo undi da. Ubwo rero mumfashe kugira ngo ngende gukane ruriya rugo, ibindi muzabimbaze, birumvikana? Okay, nta kibazo. Ewe musa. Ikintu rero urabona. Noneho ibyangwe bantayemo. Noneho Liza arakwakije pe. Nibwo bwa mbere kuva Ariko uriya nabona mukobwa nambaye nawe neza. nakubwiye ngo afite ikintu bise umutima mwiza. Ku marinete kabisa, neza cyane. Cyane yakugeza n'umusitari, no uhita usohora ikigoma. Mise mba inzobe mwana, mise mba inzobe musaza. Inzobe ki ko Si ari bya ahantu bimwe koko. by'imihanda. Mana yanjye, komeze. Baranamama. Nkinire deal, mana, ahantu nzahabisha bazanasubiza no mu ishuri. Ntari Banjye. bimana, ahubwo reka nguhereze Ba, tuno wumva twenda ibyo. twawe, ndi kumva bari kumpamagara. Yo, tumpereze da. Sare. Umpereze musaza. Ariko ku ibanga rimwe, ntuzigere ubigaragaza ko ngiye nawe Ubwo tuzira. bibaho, man, sari uri kubibona se na cya gihe Saa man turi kumwe. kwibereye mu bikari, ndi no gutamira kuyifuza. Za mushuti, ariko usigaye ubona ko naka abonye akazi ko nsigaye mpagaze. Yohoye. Amwihorere. Ariko byose byaturutse kuri njye sha, wari ugutsinza. Aguye yubaka. Mu kanya, man. Ese kweri kuki Liza atanyitaba? Inshuro imwe, inshuro ebyiri atanyitaba, ariko kandi njye kumureba ndabizi neza ko mukunda. Ari kuri kunanuka, uri gutekereza iki? Ibibazo nyine na stress z'ubukwe. Stress ze ziki? Umva, ngiye kubwira akadubiri, sibyo? Kuko ufite musaza wawe umwe azadufasha muri dot. Iyo usohowe na basaza bawe babiri, ubona ari ibintu bimeze neza. Ntaribi nyine. Hari icyo biriya bitwaye, tumwifashishe ahubwo uko amuhamagara. Kadubiri, ngwino mubwire, ariko mwatunganyije neza. Uri mu bikize ko ufite amafone? Nari ndimo ndakina akagame. Ah. Umva dari, ikindi kintu nshaka ko uhita ko witegura, dore isaha zirageze kuko. Kuko ikirori mu kanya kigiye gutangira. Hari igihe n'ikirori nacyo kirahari. Ehe, bariya bamama twatumiye. Awi, ntacyo nyine. Kadubiri rero, ikintu tugushakira, ugomba ku munsi w'ubukwe muri dot tuzategura nyine ikoti, tuzarikugurira ikoti ryawe. Bwite cyangwa n'iryo gukodesha? Ugomba kuzaba Nawe ujya ugabanya amagambo menshi. Bakubwiye bazakugurira ikote, ikindi ushaka Uzaba- gukora. Ese simbaze nyine. Nta kibazo, ni iryawe. Uzaba uri musaza wa Darike, kuko afite musaza we umwe. Musaza we umwe azafata hano, nawe ufate hano. Se hafate turebe. Ikibazo ni kimwe rero sasa. Hafate turebe ko bizaba ari byiza. Aha. Fata neza se. Gutya uri kureba. Bizaba ari byiza ubundi se.